Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane, reka nizere ko abantu bakurikiranye TAS TV show witeka bandebera icyoroshye ni the creator Elka Blessing chairman w'icyaro n'ayandi menshi cyane. Ushobora kuba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, akaba ari ubwa mbere urebye video bwa mbere, ndagira ngo nkwibutse ntugende ku subscribe kugira ngo ibiganiro byinshi bitandukanye ndetse na video nyinshi nziza zitandukanye utazajya uzicikwa. So uyu munsi rero tugiye kurebera it was birthday party y'umukobwa wacu bamwita Rebecca Smith Mama Yaga. Nibuka neza yari mu mwaka nk'uyu nguyu 2023 July 13 ubwo umukobwa wacu yizizaga isabukuru y'amavuko. So ngira ngo rero ntabwo navuga byinshi. Rebecca, happy birthday to you, happy birthday to you. Niwiyime kandi wibuke neza wavutse n'ugura abantu. So reka rero sindi bwizimbe mu magambo, reka mbareke mukurikire mwumve ijambo nyamukuru ndetse muri na vibe yari hari kuri party ya Rebecca aka Mama Yaga. It's a big time, been long. Umukobwa wanyu mutamubona bamwita Mama Yaga, Mama Yaga. Bimeze bite? Ni fresh, ni neza cyane. Mba nkubona niki? Ako nyine ngo ziba zaryoshye tu. Kuri uyu munsi simpamvu niyihe Mama Yaga? Ni vuba. Birakubiye fo. Ni kane. Abakobwa n'abahungu bameze neza bashyushye cyane. None se barakonje banza ubarebe mushiki Drip Davis. Oh my god. Riri. My godness. Oh my god. So what's going on? Ndashaka kumenya what's going on. Ni ibiki byabaye? Ndi kubona abantu binagaho bajyaho reka iki. Oh yes. Ngo wagize gute? Agahinda bebero kari kuri bebero. Reka nzumige bebero ariho. Udakonja. Abarimo bigutamo mbibona fresh. None si Mama Yaga ndakubona ngiye z'ukwa karindwi. We barimo baragutamo n'ubwangu.
kano kangwe buno buzi bugura ngahe man umubebe watubonye ako buno buzi ngo ni 10 kg ukuntu usigaye uryoshye basigaye babona bukwambika reka sinakubwira abantu basigaye barwanya we kunyambika basigaye babona taye yanjye ni ya taye ni ya yindi ni française bantu banje mu ndebere française mama yaga mama w'abatoto mama w'ababebe mama w'abakobwa my goodness it's a task division kwa kundi bihahora umukobwa wacu it's a big it's a celebration oh my god abari kane abari neza it's birthday my goodness it's really so fine and good kuba ngiye naje muri birthday yawe nka mama yaga wavutse what's going on tugiye kubisoza gute party ni show time niki ako nje ndashaka abantu bakurikiye Tasi TV show barabamaze iminsi barakubuze gira kantu bizeza gatoye ubemera fo drip umunyacyangwe abana bo muri hudu abakobwa bo muri hudu n'abasore bo muri hudu yacu ubundi nicyo cyambere reba mba namubonye uwo ni mama ababikuyemo kabisa cyakoze mama yaga respect kabisa twishimiye kuba twaje muri anive yawe anyway oh my god mana we omo umunsi twabonye n'amatatuwaje benshi kuri mama yaga natwereke mama yaga reka turebe what's me oh my god zaki niki ngo byari sawa azadusobanurira ubutaha for the next so mama yaga let's enjoy kuko nanjye icyaka kimene nawe oh my god who is that one umuntu nshaka kumuvugisha let me talk to her hello girl how are you mumeze mute mumeze neza cyane ndakubona uri kumwe na mama yaga baguheruka muri mayihudu ya mbere none uri hehe where have you been wagiye he akazi kenshi urizeza icyo umufana ese uragaruka cyangwa se akazi karaguheranye fo sister wawe none ari he araza ryari ukabona sister w'abana aho ngaho kabisa none uraza ryari anyway niwe ndiho uraza ryari vuba cyane barakubona you are coming soon okay mwitegure harya wowe bakwita pri ese ujya mama w'abana gukora ibisuko byiza muri nuka noneho yabana na mama yaga bikaba ibindi ni mama w'abana umuntu utarisukisha neza ibazo tukwa hafa ibaza ko bitekereza bagwema reba do nawe ndebera muri party hose wayibonye
umva se ubundi nitwe byamamare by'intunga nimwe byamamare by'intunga ewe